Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku abagabo bararya imbwa zikaryora. Uyu mugani bawuca iyo babonye umuntu w'igitinyiro akoze icyaha, aho kukimuhanira bakakigereka kuwo bari kumwe by'amaherere, akaba ari we ugihanirwa. Wakomotse kuri Sabuhoro bwa Rwishyura w'Imukarange mu Buganza bugana Umutara Ibyumba, ahasaga umwaka w'1860. Ubwo hari ku ngoma ya Rwabugiri, Sabuhoro akaba yaravaga inda imwe n'uwitwa Nzigiye, bombi bakaba bene Rwishyura w'umugaragu wa Rwigenza. Rwishyura amaze gupfa, Nzigiye aba ari we umusigarira mu buhake, kuko yari azwi kurusha Sabuhoro. Yari azi gushyenga no gusetsa mu biganiro no mu bitaramo, bituma nyirabuja amutonesha byimazeyo, bigeza ubwo bajya baryamana, kuko yamwigizeho nduhura. Nduhura ni ukuvuga umugaragu umara nyirabuja akarigirigi baryamanye. Nuko Mukarwigenza amaze gukunda Nzigiye bitihishira, bituma bagenzi be bamugirira ishyari, bagumya kubihurahura. Aho bigeze barerura bamugeza kuri shebuja, bati buriya butoni Nzigiye afite ku mugore wawe nta handi abukura, nuko baryamana. Ubwo Rwigenza ntiyabitaho, kuko yakundaga uwo mugore cyane, agakundana Nzigiye kuri bya biganiro yagiraga. Bagumiriza kumureguza, bigeze aho Rwigenza arabyemera. Abwira abo barezi ati kizabinyemeza nuko muzamugenzura mukamufata, naho gukeka gusa ntibyahana umuntu. Abarezi bati ibyo sagatinze n'ejo tukamugushyikiriza. Batangira ubwo baramugenza. Ariko hagati aho iwe asigarirwaho na Sabuhoro. Bidateye kabiri, Mukarwigenza atuma Sabuhoro kuri mukuru we, atugenda umbwirire Nzigiye anyitabe vuba kandi muzagarukana. Sabuhoro aragenda arabimubwira, koko baragarukana. Bageze kwa Rwigenza, Nzigiye aramukanya na nyirabuja, banzika ikiganiro, barashyenga by'abakumburanye. Bigeze aho akaryana mu mpuzu no mu ihururu, karabuguga, barabugwabugwa. Mukarwigenza ahamagara Sabuhoro aramwongorera ati heza bari aho bose, hasigare Nzigiye nawe gusa. Sabuhoro arabaheza. Bamaze kugenda, nyirabuja aramubwira ati hagarara mu rugo uheze he kugira uwinjira mu nzu. Abarezi ba Nzigiye baba babikenze, bajya mu gico inyuma y'inzu, barubikira. Nyamugore na Nzigiye banzika ibyabo. Bamaze gushyikirana, abubikizi baza biruka. Nzigiye yumvise imirindi, ahubuka ku buriri arasimbuka, abacamo aranduruka. Sabuhoro asigara aho kwahukwa. Babonye Nzigiye abasize, bafata murumuna we, bamukubita inshyi, bamushyira Rwigenza. Bamumugejejeho bati twafashe Nzigiye kuri ya magambo twavuganye araducika, none tukuzaniye murumuna we kuko ari we wari ku muhezo. Rwigenza abyumvise ararakara, ategeka ko baboha Sabuhoro kuko nawe atari karembe. Bamubohera mu nzu Mukarwigenza arimo. Bakomeje kumushungera bumva amagambo y'amatakirango yavugaga, bituma nyirabuja agira ibitwenge. Nubwo yari yamanjiriwe afite ikimwaro, araturika araseka. Sabuhoro yumvise uwo mugore nawe amusetse, ariyumvira ati naruha Sabutindi Sabuhoro naruha. Ubonye ngo uwasambanye acike, uwo basambanye nawe yubahuke anseke. Abagabo bararya imbwa zikaryora.
cyangwa se imbwa zikishyura. Abari aho bose baraturika baraseka, inkwekwe isaguka inzu, bituma na Rwigenza ashira uburakari, nawe araseka ndetse ategeka ko babohora Sabuhoro. Baramubohora. Amaze kuva ku ngoyi akurikira mukuru we, bagenda uruhenu bajya gukeza ijari kwa Gacinya ka Rwabika rwa Gahindiro. Nzigiye ahagabana inka aziragirira iwe imukarange, zirondoka zibyara inyana z'imishishe zisa na bike. Bukeye Rwabugiri yugamayo, abonye iyo mishishe Nyirakayogera Mukanzigiye afashe neza, bituma agabira umugabo we umutara wose n'inka zitwa Urugaga. Nzigiye aratunganirwa, ya magambo ya Sabuhoro yavugiye ku ngoyi asetswe na nyirabuja, nayo abona umwanya mu bitaramo kwa mukuru we. Bitinze aramenyekana n'ibwami, bituma Rwabugiri amugabira inka zitwaga Akarema. Nuko kuva ubwo ayo magambo yakijije Sabuhoro aramamara, ahinduka umugani bacira ku muntu woroheje babonye yitiriwe icyaha cy'ukomeye, bakagaragaza ako karengane bagira, batabagabo bararya imbwa zikaryora. Kuryora ni ukwishyura by'amaherere. Aha niho dusoreje insigamigani y'uyu munsi, abagabo bararya imbwa zikaryora cyangwa se imbwa zikishyura. Turizera ko mwaryohewe n'amateka akubiye muri iyi nsigamigani. Turabashimiye.